komera, icya mbere ni uko Imana yamwakiriye aheza, turabyizeye. Ikomere, ihangane. Ikomera, ndabizi ko warwanye urugamba runini, buri muntu agufata uko ashaka, ariko Imana yo mu ijuru yo niyo izi ukuri, niyo izakwihembera. Komera, ihangane, biragoye kubura umuntu w'inshuti wari ufite nk'akadasohoka kawe, ariko ihangane. Naraje ndatabaza ndabivuga abantu babyita ukundi bashaka babyita uko babishaka bamwe noneho bakajya bavuga ngo yariyenga amafi ngo mu bitaro ngo ari kwishyura ngo igituma ngo kibe 50 ngo uwo muntu ngo ntago arwaye bagashinyagura bakagira ute ibyo byose biri mu bintu byamuteye depresiyo bituma aremba cyane bituma abasha no kutagaruka shandibuka nanjye cyagiye tuvugana ari kumbwira ngo abantu bari kuvuga ibi nkamubwira vava wowe ihangane komeza urwane n'uburwayi ntiwite ku bantu bari kuvuga hano kuri social media kuko byamugeragaho pe no Dr. M ihangane ihangane ndabizi ihangane kandi mukana rimeze neza none murabikariye oya so rero nagira ngo rwose Dr. M ihangane ihangane uko bigenze njye ntabwo nagira ngo dusubire inyuma cyane nagira ngo dufate akanya byonyine ntabwo nshaka kugusubiza inyuma ntabwo nshaka ko wibuka ibintu byinshi ndashaka ko basi dusoze ikiganiro twishimirira abantu bageze hariya bwa mbere nabivuze kenshi bari babizi neza ko arwaye banabisobanukiye ko arwaye ahubwo bo bakigiza nkana kugira ngo babone za ndonko bakeneye harimo nk'uko abantu benshi babavuga barabavuga barabazi n'abantu batarenze batanu n'abantu batarenze batanu ubu ni bane umwe mukuremo kuko umwe yasabye imbabazi kandi usabye imbabazi uzasaba imbabazi uzagusaba imbabazi yose uzazimuhe cyane nibwo nawe uzababarirwa erega uciye mu ijambo Dr. M kuri iyi si turi abantu nta marayika uhari icya mbere ni ukumenya ko wakoze ikosa ukarisabira imbabazi ikibi ni ugukora ikosa kandi ukabibona ko nawe warikoze n'abantu bakabikwereka ugakomeza ukihagararaho hari umugani baca mu giswahili cyo batize di ngo kosa si yo kosa kosa kurudia kosa ikosa si ikosa ahubwo ikosa ni ugusubira ikosa so urumva rero abo bantu basubiriye ku ikosa urumva bamenye ko bakosheje ariko bakomeza gukomeza rya kosa icyo nababwira nabasabira ku Mana imbabazi yasabye imbabazi abo bose sibyo yiteguye mbere twagiye tujyana gusenga gusa ikintu bakundaga kumuhanurira igihe twajyanaga gusenga baramubwiraga ngo ukeneye kuguma mu nzu y'Imana nta kindi bamubwiraga abahanuzi barenga nka batanu iryo jambo barisubiyemo inshuro zose twajyanye ngo Imana iragushaka mu nzu yayo Imana irashaka gusenga Imana iragushaka hano mbese ntihagire ikindi kintu barenzaho so urumva rero umuntu uhanuriwe ibyo ni uvuga ngo Imana yari ibizi ko igiye kumwoherereza igare ryo kumutwara mbese muri makeya kandi rikamugeza mu ijuru nk'uko ba Eliya bagezeyo ikindi hari inzozi ya Rose hari inzozi ya Rose mu kwa kane ntabwo nzabyibagirwa icyo gihe icyunamo cyari kisoje araza arambwira ati icyo gihe nari nje kumusura ambwira ati gusa ibintu Rose ni mugoroba ubona Rose mbona umugabo wambaye igishura cy'umweru ngo hari ahantu ngo twari turi ngo muri sare ngo irimo abantu benshi cyane ngo mbona ngo barabibonye ku mavidewo ngira ngo banyarwanda banyarwandakazi mwabonye uburyo hasamo mwabonye mbese mwarabyiboneye n'amaso yayo so umuntu wakundaga rero wese vava ndagira ngo musabe nciye bugufi mubwira ati byibura omori inguma za barababyeyi be bamubyaye muraho neza bakunzi ba Anet TV show nongeye kubaha ikaze aho muherereye hose abari mu Rwanda hanze y'u Rwanda badukurikira mbahaye ikaze nizere ko mumeze neza natwe tumeze neza turashima Imana uyu munsi nk'ibisanzwe ntabwo ndi njyenyine ndi kumwe na Dr. M Dr. M umeze neza
ntago ari neza cyane gusa no kwa kwihangana niko mu mwisi bimera uyu munsi rero murambona ndi kumwe na Dr. M inshuti ya baba ikitwicaje hano tuje gushimira buri muntu wese wagize icyo akora ku buzima bwa baba sibyo Dr. M rwose abantu nka ba mama bebe abantu nka ba Gerard Mbabazi abantu nka Annette TV show by'umwihariko n'abandi benshi ba blessed bo muri Amerika Imana y'umwijuru ibahe umugisha ni ukuri mwaritanze mu burwayi bwe ni ukuri mwaritanze no mu gihe yatabarutse mwaritanze n'ubu muracyitanga Imana y'umwijuru ibahe umugisha nicyo nabasha kuvuga muri kano kanya so rero ngira ngo murabyumvishije Dr. M ashimiye buri muntu wese wagize uruhare gufasha Vava yaba akiriho cyangwa yatabarutse yabigizemo uruhare kumufasha Dr. M ngira ngo twakoranye urugendo hariya nubwo twagusanzeyo ariko twari turi kumwe niki wabwira buri muntu wese wafashe umwanya we akagera hariya hantu urumva tumaze gushimira umuntu wagize uruhare ku ku nkunga yahaye Vava kiriho cyangwa yatabarutse noneho ndagira ngo dufate umwanya wo gushimira umuntu wese wafashe umwanya akava hano i Kigali akajya hariya Vava twamushinguye abantu nyine wenda bari kwifata mu buryo butandukanye hari abari kuvuga ngo bariya baje hariya ngo wenda ni views bashakaga ariko icyo navuga ngiyewe namba nabo wowe kutaje namba nabo niyo baba barazanye izo views ariko barahageze baranatabaye n'izo views barazibona baraninjiza nta kibazo ngira ngo biri kuvugwa cyane muri iyi minsi abantu ugasanga ngo kuki ngo bagiye ngo bajyanye kamera ngo kuki bagiyeyo ibyo nta kibazo bitwaye fa kuba yarahageze icyambere n'umutima ukunda kandi urani n'umuco nyarwanda umuco wo gutabara nk'uko Ndimbati yabivuze abantu rero bataye umuco ngira ngo ahubwo bazagaruke ku muco naho kuvuga ngo abantu ngo baragiye ngo bajyana ngo kamera ngo bajyana iki icyambere n'uko barahageze kandi bakanitanga mu buryo bugaragara ari abitanze mu rwego rwo guterura ajya kwigendera arabitanze mu rwego rwo gufata nayo mashusho kugira ngo bayagaragarize abanyarwanda batahageze nabo babimenye nk'abafana be bo muri Amerika ntago bari kuza kumushyingura urumva rero abo bantu ahubwo bakoze igikorwa gikomeye so abantu bazabagaya nagira ngo mbabwire ngo ntago ari byiza kuba ahubwo abo bari kubagaya benshi n'abafite ipfunwe ry'uko bataje wakabagaye wasi warahageze nawe wenda utazanye iyo kamera aho twari kubyemera ariko mu gihe utahageze warangiza kuvuga ati ngo kuki bajyanyeyo ngo amakamera icyambere twe tureba kano kanya ni uko bahageze kandi kuba barahageze Imana yo mu ijuru izanabibahembera no kuba bakavaringa izo nkuru ni ukugira ngo abanyarwanda bose muri rusange babone uko byagenze n'uburyo umuhango wagenze wo gushyingura nyakwigendera nongeyeho ikindi kuri ibyo uvuze erega abantu bose ntago tunganya ubushobozi Dr. M hari umuntu ushobora kuvuga ngiye ndakura amafaranga mu mufuka mfashe baba kuba bamushingura mu cyubahiro nk'uko yabishakaga hari n'undi erega burya niba umuntu ari umunyamakuru ikintu cya mbere agomba guha umuntu wese utahageze sibyo akamwereka ukuntu byagenze byonyine niba yazanye iyo kamera akaba yaha umuntu utahagera uko byagenze biramushimisha nk'umuntu wagize icyatanga kuri Vava agakurikira umuhango uko wagenze aravuga ati buriya hari ikintu nakoze mu buzima bwanjye rero ibaze watanze iyo nkunga yo kuba Vava yashingurwa neza ariko ntubona uko byagenze ibyo nabyo si ibintu rero tujye tunenga tugere no gushimira icyambere no gushimira tukarebe ibintu bibi cyane ahubwo reba ibintu byiza byakozwe sibyo ikindi Dr. M nagira ngo uvugeho nk'umuntu wabanye sindi bukubaze ngo ibintu byinshi warabivuze ku maca natandukanye ku binyamakuru bitandukanye ikintu nagira ngo mwibarize Vava kuri wowe agusigiye uwuhe mukoro
umukora nsigiye nuwo kumenya ngo bari abana bari kwiga neza kumenya ngo mama we yubaka ibiranzu vava yashaka kumwubakira nkuko yari atunze amatafari n'ibindi byinshi uwo ni wo mukoro mbese muri rusange kwita ku muryango we ndetse aho mbishobojwe Imana yo mu ijuru ikimpaye umwuka wo guhumeka nzahore nzirikana uriya muryango kuko vava ni yari inkora mutima yanjye ngira ngo ihangane Dr. M bibaho mu buzima ni urugendo rwa twese ni rwo buzima tuzanyuramo ni rwo rugendo ni ukwihangana kandi ubuzima bugakomeza angira ngo umuntu wese ihangane none biragarutse oya ihangane bibaho ikintu nabwira umuntu dukurikiranye kuri uyu munsi kuri aya masaha Vava adusigiye ikintu gikomeye mu buzima bwacu ngira ngo buri muntu wese si ukuvuga ngo nuko yatabarutse abantu bakunda kuvuga umuntu witahiye bakamuvugaho ibyiza cyane si ukuvuga ko nta bibi yakoze ariko ngira ngo ajya gutabaruka muzi video yasize Dr. M ihangane hari video yasize avuga ati muzansabire imbabazi ku muntu wese dufitanye ikibazo Dr. M uwo ni umukoro yadusigiye sibyo cyane umuntu wese uzi ko vava bari bafitanye ikibazo please turagusabye nigeze mbona umuntu ari kuvuga ngo njyewe nagiranye ikibazo na dore imbogo cyangwa vava ngo kuba yatabarutse ngo ntabwo nari bwo namuha ngo imbabazi ngo kuko atigeze azinsaba ariko ndagira ngo nkubwire wa muntu Vava ajya kwitahira ngira ngo mwabonye video yiwe yasize avuze ati umuntu wese nakosereje muzamusabira imbabazi ntabwo yari gufata izina ryawe ngo ajonjore avuge ngo runaka ngo mbabarira we yabishize muri rusange niba yarabishize muri rusange mubabarire kuko nawe ejo we yagize imana yo kwitegura sibyo yagiriwe amahirwe arabanza aritegura asaba imbabazi ariko se wowe uzi ko ayo mahirwe uzayagirirwa nibyo wenda navugaho uwo muntu ijambo ry'imana ravuga ngo nimubabarire bene so nibwo namwe muzababarirwa so niba taramubabariye nta kibazo nzi ko Imana imbabazi we yazimuye kuko yarazisabye ariko we uwo muntu wavuze ibyo we ntago azababarirwa kuko yanze kubabarira mugenzi we uko niko ijambo rivuga ijambo rikongera rikavuga ati ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda ese ubwo yamukunze nk'uko yikunda ntabwo yamukunze nk'uko yikunda yumve ko atari no kubona uwo mwanya wo kumwegera ngo amusabe imbabazi yavugiye muri rusange bivuze ko nawe arimo agira umutima ubohotsa murekure yitahire neza ikindi tuvuye kuri ibyo ndagira ngo Dr. M twari kumwe hariya ku muryango wa Vava abantu twatabaye twese babonye uko hameze babonye ubuzima babayemo nzi ko hari ibikorwa byinshi bizategurwa mu gihe kirekire cyo gufasha umuryango wa Vava kugira ngo ubone imibereho myiza ariko ndagira ngo muri aka kanya igihe icyo gihe kitaragira cyo kugira ngo umuryango wa Vava ufashwe mu gihe kirekire muri iki gihe gitoya gihari Vava yari umuntu ukora ku kwezi ku munsi akaba yakohereza umuryango w'amafaranga niwe wari ubatunze nawe ibaze abantu benshi hano muri Kigali tubayeho dufasha familie zacu ugakora ariko ukavuga uti niba nkorera ibihumbi 60,000 ngomba kubaha mu rugo ayandi nkayasigarana so ibaze rero aratabarutse asize uwo muryango ari we wabafashaga nibaza ko asize hari ikintu gikomeye gomba ku hariya kubamo kugira ngo tumufashe ndagira ngo ubwire abantu bakurikirane TV show abakunzi ba Dr. M bagukurikira niki wababwira kugira ngo icyo gihe niba kitaragira kinini cyo gufasha umuryango we muri aka kanya bakeneye ibiryo umwana akeneye kwiga
ni iki wababwira ya icyo navuga ngira ngo babibonye ku mashusho ura muryango ukeneye ubufasha cyane kuko wahora guteza amakiriro kuri fafa amakiriro yabo yahoraga mbese bahoraga bategereje vavari kohereza iki vava bibese yagiye kohereza ya yakunda no kubimbwira cyane hari kibina yararimo cyo gufasha umuryango we muri rusange ni kibina buri wakane yagomba gutanga ibihumbi 10 bya buri wakane ayo mafaranga akabara yo gufasha umuryango so urumva ubu ngubu kano kanya ni ikibazo gikomeye cyane ngira ngo barabibonye ku mavideo ngira ngo abanyarwanda abanyarwanda kazi mwabonye uburyo hasamo mwabonye mbese mwarabyiboneye n'amaso yayo so umuntu wakundaga rero wese fafa ndagira ngo musabe nciye bugufi mubwira ati byibura omori inguma za barababyeyi be bamubyaye bo muri inguma kuko wenda ntiwabashe kumufasha igihe wenda yararwaye ariko basi n'ubu ngo waracyafite amahirwe yo kuba wamufasha cyane kuko nukora icyo yari yaragambiriye gukora ukagisohoza kikuzuzwa nzi neza ko Imana izaguha umugisha kuko we vava ubu ngubu ntashidikanya nzi neza ko ari mu ijuru cyane yasabye imbabazi abo bose sibyo yiteguye mbere twagiye tujyana gusenga gusa ikintu bakundaga kumuhanurira igihe twajyanaga gusenga baramubwiraga ngo ukeneye kuguma mu nzu y'Imana nta kindi bamubwiraga abahanuzi barenga nka batanu iryo jambo barisubiyemo inshuro zose twajyanye Imana iragushaka mu nzu yayo Imana irashaka gusenga Imana iragushaka hano mbese ntihagire ikindi kintu barenzaho so urumva rero umuntu uhanuriwe ibyo nuvuga ngo Imana yari ibizi ko igiye kumwohereza igare ryo kumutwara mbese muri makeya akarere kamugeza mu ijuru nk'uko ba Eliya bagezeyo ikindi hari inzozi ya Rose hari inzozi ya Rose mu kwa kane ntabwo nzabyibagirwa icyo gihe icyunamo cyari kisoje araza arambwira ati icyo gihe nari nje kumusura ambwira ati uzi ibintu Rose ni mugoroba ngo na Rose mbona umugabo wambaye igishura cy'umweru ngo hari ahantu ngo twari turi ngo muri sale ngirimo abantu benshi cyane ngo mbona ngo uwo mugabo wambaye igishura cy'umweru ari kunyegera ansatira ngo ngampereza ngo igifi kinini cyane ngakima mu biganza byanjye ngo ariko we ngo mbona uri ku ruhande icyo gifu ntabwo wowe nagakiguhayeho ngo uri ku ruhande ngo urimo urandeba ngo kandi usa nk'ufite agahinda kenshi cyane ndono ngo njye nabonye ngo nsa nk'urimo kijiji mbese yari yambaye igishura cy'umwe ariko nsa nk'aho ndimo kijiji ariko ahantu hari abantu benshi cyane ngo noneho ngo uri ku ruhande muri abo bantu benshi ngo ariko mbese usa nk'aho ufite agahinda kenshi ariko uri usa nk'uri mu mucyo ndamubwira si ibyo bintu bisobanura ibiki birananira nanjye binyobera kubisobanura ndamubwira ati kuwa gatatu tuzajya gusenga tuzabibaza badusengere batubwire uko ibyo bintu bimeze kuko nanjye urumva wavuzemo wanzanyemo mu nzozi zawe twaragiye baradusengera gusa ntibasobanukirwa ijana ku ijana ibyo bintu yewe igihe yari amaze gutabaruka nibwo nibutse ibyo bintu gira ngo hari na cano nk'eshatu yabivuzeho yavuga iby'ibyo bintu yari yarose icyo gihe mu kwa kane so ibyo bintu yarose naje gusanga uwo mugabo wambaye igishusho cy'umweru yari Yesu Kristo yaraje kumutahana amujyanye mu ijuru aza ifi ni ikimenyetso cyo kuza kumuroba nk'uko Yesu yabwiye ba Petero ati nzabagira abarobyi b'abantu bivuga ngo Yesu yaraje kumwirobera bamujyane mu ijuru noneho njyewe nari ndi ku ruhande ngo nsa nkaho ndi mu mucyo ariko bo basa nkaho bari mu kijiji nuvuga ngo nari ngiri ku isi njyewe ariko bo basa nkaho batakiri ku isi bari ahandi hantu noneho twari abantu benshi mbahagazemo ngo mfite agahinda kenshi ngo ndi kubireba ngo kandi iyo fi ngiye ntari kubasha kuyikoraho ibyo uvuze mfite ikintu nakwemeraho ko bava yigiriye mu ijuru buriya iriya video yasohotse yaturutse ku rugendo bajya kumufata asezera avuga
ni ikimenyetso cyerekana ko yari afite umwanya wo gusezera no gusaba imbabazi buri muntu wese. Wowe nka Dr. M nk'umushuti wiwe w'akadasohoka mwaganiriye byinshi uzi byinshi ariko buriye yuzu kicara kuri kamera ukavuga nta muntu wari kubyemera ariko iriya video yabaye ari ikintu kigaragaza ibimenyetso biriho nibyo wavuga uyu mwanya babyemera urumva hari igihe umuntu atabaruka buri muntu wese akaza mufataho ijambo njyewe baba yambwiye ibi njye wajya gupfa yambwiye ibi ariko uwe kwerekana ko yari yateguriwe hagiye yabanziza asohora ikimenyetso cyo kubwira abantu bamukunda mumbwirira abakunzi banjye kiriya ni ikintu gikomeye cyerekana ko baba yagiye ahantu heza niba wari ufitanye ikibazo nawe wamubabari utamubabarira baba yagiye ahantu heza kuko yahawe umwanya wo kwitegura yavugishije abakunzi be iriya ni nayo video ya nyuma nibaza baba yavuzemo ari kuganiriza abantu biwe bumvishije noneho ndibaza nk'umuntu wicara akajajinga umuntu wageze hariya ibaze urugendo TV rutagera hariya ngo rifate ari amagambo ya nyuma baba yavuze byari kugenda bite ya nibyo ndi kuvuga wenda nayivuga mu buryo subiye inyuma gatoya ngira ngo mbere we yari yambujije kubivuga igihe nari muherekeje tugeze Nyabugogo ngiye kumufatira bisi muhamagara na wa muntu bamanukanye kuko ntabwo yagomba kugenda wenyine njye nibwo biriya yabimbwiye bwa mbere arambwira ati ndarembye ariko ndabona nazagaruka i Kigali ndamubwira ibyo bintu uri kuvuga kuko wambabariye kuko arandaga arambwira ati aho nari uzahambere ndamubwira ibintu ihangane ihangane pe komera icya mbere nuko Imana yamwakiriye aheza turabyizeye ikomera ndabizi ko warwanya urugamba runini buri muntu agufata uko ashaka ariko Imana yo mu ijuru yo niyo izukuri niyo izakwihembera komera ihangane biragoye kubura umuntu w'inshuti wari ufite nk'akadasohoka kawe ariko ihangane naraje ndatabaza ndabivuga abantu babyita ukundi bashaka babyita uko babishaka bamwe noneho bakajya bavuga ngo yariyenga amafi ngo mu bitaro ngo ari kwishyura ngo igituma ngo kibe 50 ngo uwo muntu ngo ntago arwaye bagashinyagura bakagira ute ibyo byose biri mu bintu byamuteye depresiyo bituma aremba cyane bituma abasha no kutagaruka shandibuka nanjye cyagiye tuvugana ari kumbwira ngo abantu bari kuvuga ibi nkamubwira baba wowe ihangane komeza urwane n'uburwayi ntiwite ku bantu bari kuvuga hano kuri social media kuko byamugeragaho pe no Dr. M ihangane ndabizi ihangane kandi mukana rimeze neza none murabikariye oya so rero nagira ngo rwose Dr. M ihangane uko bigenda njye ntabwo nagira ngo dusubire inyuma cyane nagira ngo dufate akanya byonyine ntabwo nshaka kugusubiza inyuma ntabwo nshaka ko wibuka ibintu byinshi ndashaka ko basi dusoze ikiganiro twishimirira abantu bageze hariya bwa mbere ya amarangamutima agomba kugaragara ariko ukanakomera ukihangana kigabo sibyo nakundi ikindi kandi yajyaga bimbwira ibintu byose yarabimbwiraga abantu abwira amazina amwe n'amwe nagiye kuvugira aha ngaha abwira ati abantu nubwo ubona bigaragaza nk'abantu beza ariko ni abantu babi yagiye ambwira ibintu byinshi oya natwe twagiye hariya gushingura twamanutse hariya hari ibintu byinshi twahumviye utaza hano wicare kuri kamera ngo ujye kubitangaza ariko nuko isi imeze nuko ubuzima tugomba kubamo icya mbere ikintu cyose kibaye uba ugomba kukigiriraho isomo sibyo Dr. M niko bimeze pe nagira ngo nkubaze ikindi kintu
urupfu rwababa cyangwa ukuntu mwari mubanye ndagira ngo umubwire ikintu wamwigiyeho uko mwari mubanye ya ikintu namwigiyeho ni byinshi ariko wenda nshobora kuvugamo kimwe namwigiyeho ko ikintu cya mbere muri iyi si ari uguca bugufi ari ukutita ku by'isi ndetse ari ukumenya mbese uburyo uriwe muri iyi si ese ndayibamo gute ibyo ni ibintu nagiye mwigiraho no kuvugisha ukuri muri rusange kuko buriya vava yavugisha ukuri kose nta kintu na kimwe yigeze abeshya keretse n'uwazaga wenda akaba yamukoroze mu mutwe agatuma nyine mbese niko bimeze nta kintu na kimwe yigeze abeshya na kimwe ndibuka dukora ikiganiro namubwiye baba ntugatukane ntukagire gute we yarambwiye ati umvane njye ntabwo nzicara imbere ya kamera umuntu yanutse ngo nze musingize ntabwo ndi marayika ntabwo ndi iki kubera amarangamutima yanjye nanjye nzamusubiza ntabwo nkunda kuryaryana so rero muri iyi si umuntu uko umubonye jya umwakira uko nguko yego ntibibuza ko wamugira inama ariko nanone ibintu byo kujajinga cyane bituma tudakora ikintu twakagonze ngiye gukora nka buriya iyo hatabaho ikintu cyo kujajinga kuvuga ibintu hari kuba igikorwa cyiza cyane kuri vaba uvuze neza ikintu cyo kujajinga ntabwo nabyita kujajinga ahubwo hari abo bantu bishakiraga amaronko mu kuvuga negatifu babizi neza akarwaye nabivuze kenshi bari babizi neza akarwaye banabisobanukiye karwaye ahubwo bo bakigiza nkana kugira ngo babone za ndonko bakeneye harimo nk'uko abantu benshi babavuga barabavuga barabazi n'abantu batarenze batanu n'abantu batarenze batanu ubu ni bane umwe mukuremo kuko umwe yasabye imbabazi kandi usabye imbabazi uzasaba imbabazi uzagusaba imbabazi zose uzazimuhe cyane nibwo nawe uzababarirwa erega uciye mu ijambo Dr. M kuri iyi si turi abantu nta marayika uhari icya mbere ni ukumenya ko wakoze ikosa ukarisabira imbabazi ikibi ni ugukora ikosa kandi ukabibona ko nawe warikoze n'abantu bakabikwereka ugakomeza ukihagararaho hari umugani baca mu giswahili cyo batize di ngo kosa si yo kosa kosa kurudi ya kosa ikosa si ikosa ahubwo ikosa ni ugusubira ikosa so urumva rero abo bantu basubiriye ku ikosa urumva bamenye ko bakosheje ariko bakomeza gukomeza rya kosa icyo nababwira nabasabira ku mana imbabazi ubwo iyo nsabye imbabazi ngira ngo nabisobanuye kenshi imana itanga ubutabera imana ibabarira uwo kubabarirwa ndetse n'uwo guhanika muhana niyo mpamvu yesu ku musaraba yasabiye abisiraheli bose muri rusange imbabazi kati data wo mu ijuru aba bantu ntibazi icyo bakora bababarire niko nanjye nkwiye kuvuga kano kanya nkabwira ati bari bazi icyo bari bari gukora nkuko nabivuze kera si ubwa mbere mbivuze gusa data bababarire ariko nzi neza ko imbabazi imana igomba kubaha iyo ihita ishyira ku munzani yakoze ibingana gute ngomba kumuhanira ibi ari wenda nkazamubabarira nyuma uyu we yanze kwihana uyu nguyu we ngomba kubigenza gutya na gutya kugira ngo ku musaraba hari ibisambo bibiri igisambo kimwe cyabwiye yesu kiramubwira ati data ugera mu ijuru ni ukuri ngewe uzanyibuke icyo hirya kiba kiravuze ati ngo niyikize ngo ntahaka dukize ngo yananiwe kwikiza si ubutwebwe arashobora kuba yadukiza urumva si ijambo rimwe rimwe iryo jambo ry'icyo ngicyo cyari ibumoso cyagiye ikuzimu naho icyo gisambo kindi cyari iburyo cyavuze ati data wowe uzize ubusa ariko twe turi kuzira ibyo twakoze ni ukuri ngewe nugera mu ijuru uzanyibuke si ijambo rimwe niyo mpamvu ntashidikanya na gatoya ko vava ari mu ijuru kuko yasabye imbabazi yabonye umwanya wo kwihana abwira mama we ndetse nanjye arahamagara arambwira bose yarababwiye arababwira ati ndabona birangiye urumva arambwira ati aka karengiti niko buriya katumye
ngira ikiniga wa munsi turi hariye ni ho hantu nakubitaga ishusho nibuka ari kumbwira ati harakari nyinti hari amafaranga ari namwoherereje bari bancishijeho n'umudiaspora yancishijeho ndayamwoherereza arambwira ati aya mafaranga harakari nyinti nshaka kugura niko ngiye bagomba kuzansura shakari ka kinafunitse mu kinuza cyakope ndakubwiza ukuri wowe ushobora kuvuga utarahageze hari n'ahantu yari yarategetse ko bagomba kumukisha tugiye kumushyingura mu byukuri aho hantu twarahanyuze nge nshimira imana koko ibyinshi vava yasabye mbere y'uko atabaruka twarabikoze twagerageje kubikora nziko yatabarutse neza nziko yishimye ahari niba waragerageje kumufasha wizere ko ubufasha bwiwe bwamugezeho kandi yarishimye sibyo Dr. M cyane kabisa so ikindi navugaho aho ngaho ikintu cya mbere nge nshaka kwibandaho Dr. M ni ugufasha bariya bana size na mama wiwe wari ufite ko ari we muntu afite mu buzima bwiwe agomba kurya ari umuhahiye agomba kwivuza ari umuvuje ibintu byose uriya bariya bana bagomba kwiga ari we byose nibyo kintu cya mbere nabwira abantu kandi nawe Dr. M wabibabwiraho ikindi nago twebwe tukubwira ngo unyuze kuri ubufasha kuri kuma number phone zacu oya ngira ngo ni mama we yavuze kenshi nemera ugomba kunyuzaho ubufasha cyangwa amafaranga yafasha vava kumushyingura cyangwa ubufasha busanzwe ngira ngo wababwira Dr. M ahantu mu mafaranga mwayanyuza hari nimero ya musaza we iraza gupiningwa munsi muri comment ushaka kugira icyo amufasha niyo nimero yakohereza ayo mafaranga ibaruyeho musaza we musaza we bari kumwe na mama we nta kibazo wenda ko nakunda kubigiraho urenga se ngo mama we ngo kubera iki mama we ntago abasha kuba yakoresha telefone na telefone afite nta nubwo yabimenya ni ndo wohereje amafaranga ntazi gusoma ngo yamenye iki impamvu yifashije musaza we nuko aba ari we usobanukiwe ntibisobanukiye ibyo bintu amazina urayibuka yari kuri iyo nimero wenda amazina ntago ndi kuyibuka neza ko ngenda akunda kohereza kuri iriya name kabayira ari we mama we gusa ejo ngomba kumuhamagara akabona code kuko ngiye code ya vava nari nyizi code ya telefone ndetse na code ya momo nari nyizi so niyo babuze ejo turi gushyingura nibwo mama we twaganiriye mubwira ko ngomba kwimuheza ko niyo babuze nyine uburyo bayikoresheje telefone kubera batafite code yayo ya ndamubwira ati ngomba kwimuhereza so ejo nibwo ngomba kumuhamagara nkamuhereza iyo code hamwe na password yayo ku buryo abasha kuba yakoresha n'amafaranga yari amaze kugeraho so iyo nimero yo irajya munsi yaho ngaho arashyiraho n'amazina araba yanditseho nubishidikanya izo nimero ziri ahantu henshi bagebe ku rugendo yarabivuze kwa Gerard Buzi ziriho hose ziriho kwa Ndimbata kuri Kigali na 01 40 40 01 ya nizo ngizo rero niba wishinja mu mutima hari abantu nabonye muri comment hari umuntu umwe bari gushinja bavuga ati watumye tudafasa vava akaba atabarutse nta kintu nakoze imana ikubareka kandi nari mfite umutima uwo gufasha vava niba koko warakurikiye amarangamutima yawe ukizera bayobeje biriya bintu kugira ngo vava nafashwe aka niko kanya kawe genda ushire ubufasha bwawe kuri izo nimero turi bupininge cyangwa uri bubone no mu bindi biganiro mama wiwe yavuze ubundi umufashe ube wikuyeho ako gahinda hari abantu benshi bafite ako gahinda sibyo bariya abana bakenewe gufashwa nk'uko tutahwemye gusaba ubufasha babarwaye nubwo yatabarutse uyu munsi umuryango w'ukeneye ubufasha abana be baragukeneye ni ukuri niba wotaramufashije gerageza aka niko kanya umufashe
by'umwihariko tugomba gushimira umuntu witwa Gerard Mbabazi by'umwihariko cyane namuvuzeho mbere ariko by'umwihariko Gerard Mbabazi Imana yo mu ijuru kuba umugisha ndetse we namvuge no kuri Jihad gatoya Jihad nkunda kumureba rwose nkunda ukuntu yivugira na karagasonga bugari kazana hariya nta kibazo cye rwose Jihad gusa ntago yamenye amakuru ijana ku ijana kuko Gerard Mbabazi ni imfura y'i Rwanda ni imfura y'i Rwanda dusubiremo inshuro igihumbi ngiyewe twavuganye kuva bigitangira bino bintu gusa yarambujije arambwira ati si nkeneye ko hari n'umuntu umubimenya nicyo kikwereka umuntu ufite urukundo n'umutima wawo ndi wa kimuntu wa kinyarwanda wuzuye kuko Bibiliya irandika ngo nutanga kuko kwibyo ni kurikura ikintu ugataka uko ibumoso ni kuzabimenye ntikuzigere kubimenya ndetse ni kuzabona ingororano nyinshi mu ijuru naho nutanga ukuboko kw'iburyo ukw'ibumoso ukabimenya ingororano za ngo warangije kuzikorera ngo nta kindi gihembo gikeneye urumva rero Gerard Mbabazi Imana yo mu ijuru iguha umugisha utagabanyijeho na gatoya nibyo nevuze ruharuguru na Jihad ibyo yavuze ni ukutamenya ariko si ubugome nk'uko yabyivugiye ko nawe azi neza ko Gerard Mbabazi ari umwizerwa ni ukuba ataramenya ayo makuru ko ntiyarayazi gusa kuvaho byatangire Gerard Mbabazi yari ahari shanda byibuka turi hariya twagiye yaranabahamagaye bari ku imodoka yabuzuku yavuga ati ntabwo twafata uyu mubiri ngo tujyane mutara niwe wa mbere twatesheje umutwe turi kumuhamagara ntigeze avuga nabi yadusobanuriye neza kandi abidufashamo byose arabikora bigena neza yishyura byose namwe Imana ibaho umugisha Anet TV show ni ukuri kubwira mipira mwakoze kubwira foto kubwitange bwose bw'amafaranga mwagiye mutanga rwose Imana yo mu ijuru ni ukuri ku Imana yo mu ijuru izabaho umugisha urakoze nawe Dr M Imana izabaho umugisha nakunze ukuntu watewe amabuye kenshi bavuga ko ushaka kurya amafaranga waciwe intege wavuzweho ibintu bibi ariko kuva baba yarwara kugeza atabarutse no ku munsi wa nyuma turi kumwe ntiwigeze ucika intege ntiwigeze wumva amagambo y'abantu aguca intege ngo uvuge se ngo ndi mu biki ni ukuri Imana izaguha umugisha kandi nizera ko umuntu wese ufite inshuti wamubera icyitegererezo tutitaye ngo umusheri tutitaye ngo ibyo bavuze byose muri social media ibyo ntiwigeze ubirebaho ariko wahaye agaciro ukuntu yakubaniye wirengagiza ibintu byinshi noneho ikindi nanone nongera gushimira ndashimira nubwo washimiye nanjye reka nshimire ndashimira buri muntu wese wavuye hano i Kigali tukajyana hariya kwa bava n'urugendo rukomeye rurimo imihanda mibi n'urugendo ruhenze umuntu wanywesheje esanse yarandibaza ko atari munsi y'ibihumbi ijana ariko yaritanze agera hariya wamutuka ngo yajyanye amakamera wagira gute kuba bagiyeyo ni byiza n'abataragiye ntabwo tubanenga hari abamukunze ariko batabonye ubwo bushobozi kandi bifuzaga kujya ntabwo bari bamwanze ariko umuntu wagiriye ubwo ubona akajyayo cyane cyane umuntu Ndimbati Ndimbati Imana yo mu ijuru imuhe umugisha imumpembere hari ahantu hari ibintu bitari organize birakavuyo ariko yafashe umurongo abyorganiza neza bashira ku murongo niyo mwamvu mwabonye guherekeza baba byasaga neza uko byari biri kose ariko ntago byari bibe kuriya Ndimbati atahari na kamarade yarahabaye pe na kamarade Imana imuhe umugisha nawe yarahabaye n'abandi bantu uriya mutipe waririmbanye na vava nawe yarahabaye n'abamurwaje Imana ibahe umugisha sibyo uriya kakizo kakizo nawe Imana iguhe umugisha cyane warahabaye sinzi njyewe byari ibyo byo gushimira n'abandi bose ari abasitari bahageze Banzovu bayaka ba fisi ba hari benshi bahageze Imana nabo ibahe umugisha ba Kiroso nuzayo nayishimiye Urugendo TV bakoze akazi karenze bona umwihariko
kuko nibo baduhaye iriya video ya nyuma yo kumenya makuru ya baba yose. Sinzi njyewe ndangije gusimira nawe hari ikintu ngira ngo wabwire. Wenda inama natanga kuri societe mbere yuko nyitanga nagira ngo wenda mvuge kuri iki kintu YouTube yaranduye ituma abantu benshi n'uwifuzaga kugira icyo akora hazamo ya mashyari kandi mwibuke neza ko YouTube ni ijisho nyarwanda rireberera u Rwanda mu bihugu byose byo ku isi yose aho kantu mukumve neza ni ukuvuga ngo uko umuntu wo muri Amerika ari atureba akabona harimo amashyari n'amatiku n'ibiki nuko aragenda akahita afata u Rwanda arahita abifata mu ubwo buryo sibyo niyo mpamvu nifuza ko RMC yakora uko ishoboye kose ikita kuri iki kintu cy'ama YouTube ikwita kuri iki kintu cy'ama YouTube gute hari uburyo babigenzamo ni ku gitekerezo cyanjye wenda ni nk'inama natanga ni ukuvuga ngo bafashe nka bagatumiza inama kwege nk'aba producer hari ama nama yajyaga abaho kera sije ko iminsi atakiba y'aba producer tukagira uburyo twitangamo iyo nuza bayitaga rapo yari intuza urugaga rw'aba producer ku buryo buri wese wagafite badge nk'umu producer wo mu Rwanda ndetse hari na quality ya music ugomba kugeraho waba utayigejejeho bakagusaba guhagara cyangwa se kwiinforma harimo n'abantu bigisha ibintu byerekeye na sound n'iki harimo ba JP bigiriye hanze JP producer n'abandi urumva icyo kintu cyari ikintu cyiza reka aricyo ntangiraho urugero rero bafata nk'iyi YouTube bagatumira inama rusange y'abantu bose muri rusange buri muntu wese uzi ko afite channel ya YouTube atuye mu Rwanda kongera nako kwa ari nabo bahanze wenda bakora ibintu nk'abakajwe k'Imana n'abandi bakora ibintu biza kurebwa hano mu Rwanda twege twibande kubo mu Rwanda bo mu Rwanda batuye hano mu Rwanda nibo dushaka kwibandaho abo ngabo bakagira buri ya mbere y'ukwezi bakajya hakajya inama y'abantu bose bafite YouTube abanyamakuru bose ba YouTube channel cyangwa ba YouTubers aba YouTubers yuvuza abanyamakuru nago abantu babyumva neza kuko abanyamakuru ba warize nyine itangazamakuru nawe YouTubers nyine ukishingira ya nkuko ba Jihad baba bari kubivuga ngo ni ingirwa abanyamakuru bafunguye duchano bakakora ibyo ni kuvuga ni ukuvuga ngo icyo kintu kibayeho aba YouTubers bose bakajya bafite ahantu bahurira bagahurira wenda ni urugero tubyite wenda kuri stade cyangwa se muri arena cyangwa se ahariho hose ko ni benshi ukavuga ati saa yine buri wese agomba kuba yahageze hakazamo uriya mukuru wa RMC kuri ushinzwe itangazamakuru mu Rwanda akaza n'aba RIB nka bangahe bakaza ba secretary wenda natsira kahagera bagatanga amabwiriza ngenderwaho y'aba YouTubers muri rusange noneho bagatora inzego zikurikiranye mu ba YouTubers kugira ngo babashe kubakontrola neza ntabwo bakontrola badafite inzego z'ubuyobozi muri bo bagafata umuperezida w'aba YouTubers umuvice perezida w'aba YouTubers sekretari w'aba YouTubers trezoriye bivuge gutyo w'aba YouTubers ya kugeza hasi nyine ku buryo niba hari nk'umuntu wa uploadinze ikintu wenda mbere yuko ngera kuri icyo kintu hakwiye kubaho ikintu tubwire ugiye kuvuga ku inkuru kuri mugenzi wawe hakwiye kubaho icyo bita inyandiko ivuye kwa noteri igaragaza ko mwemeranyijwe ko ashobora kugenda akakuvugaho nta kibazo tuvuge niba hari sagiri ko kuvugaho ni urugero niba nshakuza kuyikoraho wowe umanze umu uburenganzira bwo kuyikoraho twandikirane vuga ati wampaye uburenganzira ubu n'ubu n'ubu nungende imite mbona gutangaza ya nkuru kandi wa muntu wakoze inkuru umusigire deep rusa wenda 90% ku ijana nisigarana ariko wa muntu wakoze inkuru kubera na bwa burenganzira yaguhaye agire nawe icyo asigarana basi kuko ubugiye niyo wamusebye yabikwemereye ntacyo bitwaye aha aho ndahumva neza ntacyo bitwaye ariko ariwe nyirubwite wakwira amakuru ya nyayo mwavuganye mwaganiriye akavuga ati nta kibazo wegenda
utangaze nkuko ubishaka nta kibazo mfite ahuza ikintu kiri bukemure ni hahandi umuntu niba umvuze nabi hajya kurega ntibigera muri libo baragusanga umuntu nagira aravuga ngo njyewe nukuri ngo nabikoze like ngo ngo gutwika cyangwa nagira ngo mbone byuzi na mutima mubi niko showbiz imeze urumva ibyo ngibyo bizakiza izo case nyinshi zarangira bakubaze twereke inyandiko mwagiranye mbere yuko ujya gukora ikiganiro kuri uyu muntu nibaze niba mwaranagiranye niyo nyandiko mwaranabyumvikanyeho ntabyumva bisohotse ntago biri bumubabaze nta nubwo bizamubabaze kuko mwaravuganye mbere nta nubwo ari bujye kurega kuko ufite inyandiko ibyo birakiza ibyo bintu byose ibibazo byinshi cyane ako gatekerezo utanje Dr. M ni keza ni inyamibwa pe kuko nibwo abadiaspora bazageraho n'abanyarwanda muri rusange bakabona ko ya YouTube noneho ya ifite value ku buryo umuntu niba agize icyo avuga bavuga ati iki kintu ni ukuri ko biri kose erega n'ikindi twibuke kuko Dr. M kwebwe niba hari umuntu nabonye ari kuvuga ngo wowe nguza ngo ugakurikira ibyo mvuga uri gicucu ngo niba ujya hariya ngo ugakuri ngo kukiwumve none ndi hano kugira ngo mu abanyarwanda ibintu byiza udukurikiye we araza avuga ati niba neticaye kuri mikoro cyangwa kuri kamera akavuga bino bintu birizewe so we nujya gutanga fake news none se wari ari iki cyo kubihakana yegura kuki umutuka ngo hari uburyo babashuka kuri thumbnail thumbnail ni ya foto ibiri ku ntuza yarangiza agashyiraho na titre ikurura amarangamutima ya wa muntu kandi bitari nabyo biri muri ya video ukaza wirukanyira gukandaho bitewe n'uko wakurwere kuko nicyo kintu cya mbere kibanza kugukurura kuri YouTube nizera ko niba dutanze ibintu ntabwo ugomba kurenganya abadukurikiye ngo ni banyamugiyo bajya no twe niba twicara hano tukavuga arabyizeye ko ibyo uvuga ari ukuri so niba yagukurikiye rero reka kumurenganya ahubwo wice kuri mikoro kuri kamera nicyo uri kumuha kizima agomba kugenderaho so dusoza rero nagira ngo nshimire abadukurikiye bose Imana ibahe umugisha kandi nzi ko ibyo twabasabye njye na Dr. M muri bubikore neza n'iby'agaciro dusezera ijambo rya nyuma uha abakunzi bacu tugahita tusezera ya ijambo rya nyuma navuga nibyo twavuze haruguru nuko twafasha uriya muryango wa vava muri rusange umuryango wose navanyemo musaza we navanyemo mushiko bose bose babonaga amaronko bayakuye kuri vava nka nkura babyita mukuru we yari umukobwa babyita mukuru we hahandi twagiye kumusezera muri ya mukuru we iwe bwiteranye yibwiriye arambwira ati yaragiye kunshingira boutique ni nazo plan kandi koko nanjye vava yarabimbwiraga yarambwira ati mfite plan yo gushingira mukuru wanjye boutique byibura akajya acuruza be gukomeza kuko baracyakora ka kazi nk'ako vava yahoze avuga ko yakoreraga bibiri ku munsi ako niko kabatunze urumva ni ikibazo gikomeye cyane so ubafashe nabafashirize muri rusange nimero ni ya indi irimo 400041 turayishyiraho hariya ibaruye kuri musaze we ndetse mbere yo kohereza n'ayo mafaranga niyo yange kuvuga wamanza ukamuhamagara akaguhana mama we nibaza ijwi ryiwe bararimenye ntabwo byabagoye noneho ukabona kohereza wakuvinze ko koko aho uyohereje ariho hantu h'ukuri ibigihumbi besenksa ibijana ibangahe byose yagira umumaro ko bayaguramo niyo sabune cyangwa se ikayi y'umwana akabasha kujya kuba yatanganya umutima ukunze so ngira ngo mwabyumvishije abakozi ba Dr. M abakozi ba Anet TV show nibyo twagira ngo tubagezeho murakoze cyane ya mbere yuko dusoza reka nshimire hari abantu benshi bamfashe mu mugongo abafana banjye ni ukuri Imana yo mu ijuru ibahe umugisha ni ukuri najyaga kubona kuri telefone nkajya kubona hari umuntu wagiyeho bitanu afite ibivuye ntazi niyo biva niyo bigiye nkabona haje h'icumi ni ukuri Imana yo mu ijuru ibahe umugisha utagabanyije habe na gatoya barabanza bakanyohereza mesaje kwa kundi nakunda gusoma mesaje nareba ko kuri momo we nagiye nko kwishyura nka moto
nkahita mbona aho basi bitanu byavuye hera nkareba izina najya muri WhatsApp nkahita mbona nkwitwa Divine na n'urugero yohereje ufite abana bane Imana imuhe umugisha witwa ni benshi n'abantu bagera mu 10 Imana ibaho umugisha n'ukuri n'ukuri Imana ibaho umugisha pe icyo nabashimira rwose n'ukuri mwarakoze gushimira Dr M ni nko kusa ikivi baba yari bukore yakiza agashimira Dr M ibyo yamukoreye mwarahamubereye mwerekanye urukundo mwerekanye ko muri abakunzi mutari abafana Imana ibaho umugisha ikindi nanone hari indirimbo Vava yasize aririmbye asa nk'ari kwihanurira iby'urugendo rwe nubwo niyo ndi kumva nkagenda nkarira nk'amasaha nk'atanu nkabura n'ikintu cyamuze nanjye nayo iyo ndirimbo kuyumva biri hari ukuntu ubu nayirinze kuko iri kuhita ingarura ikiniga cyose ni indirimbo yavuzemo byose avuga ati ngo nge ndiho ariko abandi barapfuye ngo nge ndavuga ariko abandi nibirage ngo kandi nta turo natanze kuri Yesu sibyo aravuga ati Yesu igihe nzatahira nuko uzanyakire ubwami bwawe nuko iyo ndirimbo ivuga ngira ngo uraza gukatamo akantu gatoya uze gukatamo akantu gatoya ugashyireho bajye kwa Dr M kuri channel yiwe niko yitwa murayibona iyo ndirimbo muyirebe muyirangize nabyo ni support ikomeye sibyo se ku muntu ukunda Vava ikindi narangiza nshimira abantu bose bafashe umwanya bakanyandikira message zo kunshimira ntago negeze mbona umwanya wo kuzisubiza kuri YouTube ariko ni nyinshi cyane uwafashe umwanya wese nshimira kubw'ubufasha Vava twabanye nawe kuko njye namugiriyeho Dr M Vava namugiriyeho umugisha kuruta uwo yangiriyeho njye niko nibaza so umwanya wose wafashe wandika message ndende uri kunshimira ndagushimiye nanjye umutima unyurwa Imana izawuguhera umugisha kandi Imana ikomeze imuhire ubuko ridashira turacyamukunda nubwo adahara ariko ari mu ijuru ari mu ijuru ari mu ijuru ameze neza so turagira ngo tubabwire ngo mwakoze kubana natwe Imana ibahe umugisha turabakunda cyane ciao.